narangije primaire ndangije mera mu wa mbere numva iki nura kime numva iki faransa ndiga mbona diplome narubuswa muri secondaire birenze urugero ingwara na siri freeze mbona buruse igibutare haleluya narashatse mu rubyaro bikomeye mbyara umwana apfuye usa na mase abantu babaganga barabizi na byara umwana apfuye mvuge kugira neza kw'Imana ngirira Imana ikizere yewe nigiriye ikizere ndahuka natangiye kunkora umugi mfite imyaka 12 kubera 2012 hanyuma hano ruguru ikigo cyitwa Kongoreze murahazi hari igiti cyitwa kumuvumu sinzi niba kikiyaba niho twanyweraga itabi abantu binaba barahazi nero nigiriye ikizere ndahomba ababyeyi bigirira ikizere bangira inama barahomba bagirira leta ikizere banjyana iwawa barahomba ariko nyuma yo kugirira Imana ikizere haleluya nanjye nkomeza gusenga Imana ngo Mana mfashe nanjye mfashwe noneho rero ngo baririmbe ngo nimuze murebe imirimo y'Imana yacu numva umutima wacu uri uranezerewe ariko ngo bakora kandi kandi kavuga ngo nitugera mu ijuru mbita numva ibyiza bizaba tugeze mu ijuru bitani mba nkujya nko mu bitekerezaho numva nkumbuye igitono zaba narayeyo ntabwo ari byo guseka ntabwo ari morale ntabwo nta nubwo ngamije kuba setape nuko uri kw'Imana nahise numva nkumbuye igitono zaba naraye mu gitondo vuzutse ya gitondo cya mbere nzaba mvuzutse imbere y'Imana bizaba ari hatari Zauri nshya Thank you.
Nararangije primeri
kimwe ntumbi gifaransa ndiga mbona diplome narumuswa muri secondaire birenze urugero inkora na siri freeze mbona burusi nyibuta haleluya narashatse mu rubyaro bikomeye mbyara umwana wapfuye usa namase abantu babaganga barabizi nabyara umwana wapfuye ari kuri souffrance ya 80 ku ijana buri agatungo apfe ariko haleluya imana yari yarambwiye ngo nzamuguha bikomeye ariko muguhe yanganaga yari gato cyane gato bamushyira muri kuveze wagize imyaka 7 umwana wa kabiri bamumbazemo numva bambaze numva njyewe ikinya cyanze kumfata kandi sinigeze ngo inzoga sinigeze mu rumogi ariko Yesu ahankura amahoro ndashimira Yesu Yesu ni umugabo haleluya njye ni byinshi sinabishobora murakoze haleluya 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 nanjye reka mvuge kugira neza kw'Imana ngirira Imana icyizere njyewe nigiriye icyizere ndahuruka natangiye kunkora umugi mfite imyaka 12 kubera 2012 hanyuma hano ruguru y'ikigo cyitwa Kongoreze murahazi hari igiti cyitwa kumuvumu sinzi niba kikiyaba niho twamweraga itabi abantu binaba barahazi nero nigiriye icyizere ndahomba ababyeyi bigirira icyizere bangira inama barahomba bagirira reta icyizere banjyana wawa barahomba ariko nyuma yo kugirira Imana icyizere haleluya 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 ariko ubungubu ndi imbere y'Imana mvuga ko nakoresheje ibiyobyabwenge haleluya abantu mwese ndabibemereye ko nabikoresheje gusa narahindutse mugirira Imana icyizere namwe Kimana nyirikabo we wanzamuye mbona bakanyimika
Ati natambiru ite
Ichide nezi.
umuziki mwiza w'ibyishimo ibyishimo byabera hose ubw'Imana z'Uwiteka zizavuzwa maze byose bikarangira Baturi kune, nunga mi Hesha ngawe,
Tumukorera, tunyurwa no kwibera.
Haleluya. Imana ikwiriye ishimwe. Ikwiriye kuririmbirwa kandi ikwiriye gushyirwa hejuru. Hahirwa umuntu itoranye ikamwiyegereza kandi akaguma mu bikari byayo. Azahazwa ibyiza byo mu nzu yayo. Haleluya. Nibyo twababwiraga. Amen. Ishimwe cyane. Amen. Barivuze ngo Imana ishimwe cyane. Amen. Eh Imana ishimwe pe. Amen. Ahirwa abantu baje gutaramo ibugoroba. Unyongere kujwibuke. Barivuze ngo ahirwa abantu baje gutarama uyu mugoroba. Amen. Ariko mbone nko mwanya gutangaza iritangazo. Comparaison y'Imana yacu tukayigereranya na za Toni. Tukayigereranya na za ryangombe harya tukayigereranya n'ibindi bishushanyo byose bigirwa imana je nabitekereje mbona nuko yifosa nsanga ntigereranya nuwayigereranya byibuza yegeranya n'umuntu ariko umuntu akabaza igiti bamara bakagifukama imbere wafukamye imbere wakibaje byibuze uramutse uri umuyobe wewe ndunafukamye imbere yo babaje cha giti ubaye umuyobe wagombye gufukama imbere y'uwabaje cha giti ariko ntufukama imbere y'icabajwe icagizwe imana si ikigirwa abana se ikigirwa imana niba ari kimasa babaje kimasa kwa bamose ndahari Aroni nabene wabo b'Isiraeli mose ngo atinze bakora kimasa mwiza habu baragikoze baragifukamira usiko abantu batagirisoni quel sorte de comparaison nawo garibzo pe arukuntu nayumvise muri chorus bayiririmba bwa mbere numva iyo comparison yari kwiriye pe ariko ngo baje kurimba aravuga ngo nimuze murebe imirimo y'Imana yacu eh hari gihe tutayibona n'amaso tukabona imirimo ikose kuko ndushobora kubona umuyaga ariko ubona uvunaguye ibiti cyangwa se ugaterwa igisenge cy'inzu ndushobora kubona gutya ngo ce n'est pas palpable ntabwo ushobora gufatika ariko kandi ubona imirimo yawo nubwo tutabona imana n'amaso kuyandi hari umuntu wabyemereye gusa mwisi ni Mose imana yaravuze ngo we tuzajya tuvugana turebana imbona nkubone akanwa kukandi ariko abandi bo nimbugira amahirwe ni mu nzozi mwiyerekwa no mubindi ariko ngo Mose we wenyine ariko nabo se yibonye aturutse hano akagace k'inyuma kuko imana yaramubwiye ngo uramutse umbonye gutya vis-a-vis ntiwabaho iyo ngo ni imana igerera nko koko aya twagerera ni mari tagerera ngo ni imana tugomba kuyiha gaciro wazana kwiririmbira ukayirimbira uyihaya gaciro unabimedita ubitekereza ko ari imana iteye ubwoba tekereza ko ugeza amahirwe yo gufuka imbere y'umuntu w'umunyacubahiro ukomeye eh nabaye ko tekereza nimugoroba uzi ko ndimukureba intambara yo muri Palestine ariko amara ngamutima nigitangaza kuva mu Kristo ntihatari gaita nambirwa nuko bafutagaza vuba kareba bari ya Islam ukuntu bari bagiriye bari ya bene wabona abi wa Israeli kandi baravukana ariko nyina ubugome bari bafitiye kuvuga ngo barimbuke baveho narebe ukuntu babishe amaranga mutima nyina kenda kuvuga ngo gutya na gutya na gutya sibyo nkabona bafite imbaraga zitangaje we yaba ari bo bantu bari no kuramya byibuze ariko igiti ikigirwa mana ukagira aka kantu warangaza ukagafuka abantu nabayo nokuri nabayo ariko Imana ishimwe ko twebwe twamenye Imana kandi n'abatarayimenya korari muhimira tubwiye ngo nimuze murebe Imana yacu
nimutanayibona mubona imirimo ikora tugiye gutanga amaturo kugira ngo ducunguze urwo mwete no vuga ariko kuko narifashijwe kuko nabisabye imana navuze ngo se imana ndafashwa ryari nabonye mwari Claude afashwa tutukitangira namwe ntase wayoboye ko mara wafashijwe kare eh nanje komeza gusenga imana ngo mana umfashe nanje mfashwe noneho rero ngo baririmbe ngo nimuze muri imirimo y'imana yacu numva umutima waje uri uranezerewe ariko ngo bakora kandi kandi kavuga ngo nitugera mu ijuru mbita numva ibyiza bizaba tugeze mu ijuru mbita ni mba nkujya nko mu bitekerezaho numva nkumbuye igitondo zaba narayeyo ntabwo ari byo guseka ntabwo ari morale ntabwo nta nubwo ngamije kuba seta pe nuko uri kwimana nahise numva nkumbuye igitondo zaba naraye mu gitondo vuzutse ya gitondo cyamere nzaba mvuzutse imbere y'Imana bizaba ari hatari mvuze ngo birarangiye ya miroho yose yo mwisi bye bye dutangiye ubundi buzima bushya bwo kubana n'Imana duhora tuyiramya tunagira gute tuyihimbaza ya uwo munsi mfite amatsiko yo kuzabona ariko ni muze benaya muze turirimba n'indirimbo chorus hanyuma mutubwire ngo hari mirimo hari Imana igikorasi Imana ibuka chorus ngende kavuga se bawandi bacuranga bari hehe ko dufite benshi ni mwihute hanyuma dutura amaturo n'ubundi muri ibi biseke tujya dushiramo amafaranga yo gufasha ijoro ry'iminuka kugira ngo rikomeze rikomeze rigende neza kuko tuvuga ubutumwa bwiza kandi n'amafaranga aradufasha kugira ngo dutumire n'abantu dukore n'ibintu twakire n'abantu imirimo y'Imana ikorwe n'amafaranga arabikora n'iki giseke ariko ntago tubivanga y'Imana yaguhaye umugisha nitubivanga nukanabivange nushaka kuzabireke gutanga njye mbivugiye hano amafaranga y'icyacumi ntukayakoreho ntukibeshe nushaka gutekereza ngo urafasha ku muntu cyangwa se ngo n'abantu bayarya nubitekereza uzareke kuyatanga ariko nibi Imana yaguhaye umugisha uzayitwararike ni Imana yo ya yindi Imana twavuze tugomba kuyikorera tuze gute tunatinya tutivanga mu zayo ngaho ni mujya juru nagomba kuvuga amagambo menshi gatinda kera na natize mu nyihangarire ngaho ni muhaguruke nanga Isi yose nibyuzuyemo byose n'imirimo y'intoki zawe Yesu imirimo wadukoreye mwami idutera kukuririmba Yesu isi yose nibyuzuyemo byose Nimirimo intoki zawe Yesu Imirimo wadukoreye mwami Edutera kukuririmba Yesu Isi yose nibyuzuyemo byose Imirimo intoki zawe Yesu Imirimo wadukoreye Idutera kukuririmba Yesu Oh isi yose nibyuzuye Imirimo byose Imirimo intoki zawe Yesu Imirimo wadukoreye Mwami Idutera Urakomeye uri mwiza Urakomeye
urakomeye urakomeye Yesu urakomeye wami waramamaye waramamaye hose Yesu waramamaye Kaka.
musaraba, ku musaraba, ku musaraba. Yakoze
kuko imana yadukuye ntago nabwo twakongera kwiheba Uko bwije nuko buteye hatubera gakiza Uhimbazwe, ngami wagize neza usigizwe Jehovah.